Twibyinire. Twabwiye byarere kubyina. Ubundi wowe ibintu ugiye kwereka ntabwo wabishobora. Ahubwo ibyo byihoreye, ngwino werekane tujyana. Hehe? Urahabona bamwe. Urugero ntegereje keke, baracyari hehe? Ah, abamaze gutegereza ko nimubura amazi leta aranikinze. Ameze neza, ntarwaye. Sinzi ariko mva. Uretse kuvuga, njye nkuzaniye inkuru nziza. Urabeshya, mva uzi iyo ngufitiye. Ukuntu ushatse uku Ndaku eh ngufitiye ukuri. Wavuze ko noneho ubu nakize cyane story yawe. Mva, ngufitiye story. Papa yagiye kumurika ahantu, sinzi mugiye kumurika mu biki, ariko byaje kundi ibyo Ko bintu numva uri byiza. kumvugira ibintu se? Urabeshya. Ko nanjye papa yagiye kumurika. Aha. Ariko njye ntabwo mazi. Nanjye ntabwo mazi, ariko ndakeka ko ari ibintu byiza, bebe. Ubuse nsanze ari bibi nabigira? Oya, ntabwo Kuko aba njye ari yambwiye ko harimo bibi. Ariko n'amafaranga. papa yaba ari igicucu, yaba ari n'ikigoryi, ariko igipapa urabuyobera. Papa ni urubwa, ariko igipapa papa papa. Nimba namwe mwarahiriwe, ni papa n'imbwa yigendera. Ahubwo wabona afite n'umurizo, ako si urumva yawubura. Se bundi ariko mwana Ariko bya papa. Reka nkubwire, ushobora gusanga urumva wenda arisukuye, yaba ari rwera papa, ariko atagiye kukumurika mu bintu byiza, aba ari n'imbwa wavuga, ariko Se ubundi ibyo bintu tubyizeye gute wenda ko ari byiza cyangwa ari bibi? Njye ndakeka ko ari byiza, kuko papa wanjye ntabwo yajya kuntanga mu bintu bibi. Njye papa no mu busanzwe niyo agiye kumurika, nta hantu yigeze kujya kumurika, ariko mva ngo nasanze ari njye mukobwa mwiza uri. Hari ahandi igihembo niwe uzagitwara. Oya, ubu urumva ntabwo nakurusha. Nagwanusha wenda, njye ntabwo ari byo. Ahubwo wenda ushobora kuba yakugiye kumurika ahandi, nanjye akanjyana ahandi, ariko Mwebwe se njye ko papa munakizemo gakeya nyine, akareka twebwe twabishe. Mwana jya ugabanya. Nyine ubwo ngubwo nta kundi nyine se. Reka nkubwire pe, Amafaranga ubwiza nabwo ntacyo burakora. Amafaranga ashobora kuba ari kuri mwiza. Ndakubwiye ngo ushobora kugenda bagiye kukumurika nta mafaranga ufite, ari kuri mwiza uruta abantu, ugasanga urabaye. Nanone hari igihe byabata. Ako se ubundi ubu tugiye mu mashuri, njye nawe ninde wagenda? Nyine ubwo ngubwo tuzaba tureba uzatsinda undi, ariko ushobora kutazatsinda. Ubwo urumva watsinda. Ariko dani ntabwo, erega twihe icyizere, twese twanagenda. Ahubwo reka tugende, papa atajyaho nanamukereje. Bye nyine, ubwo ngubwo turaza kuvugana nimugoroba. Muko mwana wanjye, mwana wanjye, irihembera ubu nta karema. Niko hembe ukagihera akantu ubu nari ngiye kukerekana, wasanga kandi bari no kunyihera amafaranga. Niko hembe, dore ngaka. Niko sha, uri kunyihisha, uri vaye hano wanjye, vaye hano, nakubonye, ariko nta n'umuco. Vaye hano, vayo, vayo njya kukugurisha makeya, dore ko vayo njya kukugurisha. Papa, ntabwo nshaka ko tujyana n'umuzi wanjye. Vayo hano. Ntabwo mbishaka, ntabwo nshaka kujyana. Vayo hano, vayo. Ndabyanze, ntabwo nshaka ko tujyana. Asubundi warwaye ukandeka. Nagucika, nakubwiye nagucika. Nanjye ntabwo tujyana. Okay. Nakubwiye ngo nta hantu turajyana. Vayo sha. God have mercy. Nyora hano njye kukumura ibyo kukumurika ibyo nkumurika. Hey, Jesus Christ of Nazareth. Urandurira viye, ngewe nzakwica, uranjyana aho nashaka hose. Ariko uburyo mujyanye mugenzi nuko mvanze agavuga ngo reba ko nawe wahirwa. Nahirwe. Ubu ntabwo mugushuye, ntabwo. Ihehe? Ntabwo mvunye. Ihehe? Kibwire kizakwiyicira ko kitabwira. Kuri iyo nkoni. Utabwira. Inka ari 500 nibyariye agapfa. Uri kunjyana yo kutambwira. Wowe n'ideni nagutanga. Nta n'isoni wantanga sura keretse nunjyana mu kiziriko cyangwa uranjyana urajyana unyikoreye. Yo kari ibibabi. Uranjyana unyikoreye. Christ of Nazareth. Abantu bagira ababyeyi. Ko watunzera tunyuze ngo tujye mu imurika, iyo ni imurikagurisha. Abakobwa bacu reka nabyaye neza, iyo wabyaye neza abandi baraherekeje. Kesiya, Kesiya, sa mukobwa yagiye hera. Kesiya, Kesiya! Karame papa. Aho hano tugenda warajya kujya kujya. Jesus Christ of Nazareth. Urajya neza iwawe. Ese uragira ngo ujyane izo nafite? Kuko nagiye ngo ugende wambaye neza, abandi bagiyeyo kwipigana tubatsinde bose ntibatware. Kereka ujya kumva. Mutirira. Ujya kumva kuko nese ko za zindi sinzi ahantu zagiye kandi nazo zari zarashaje. Kwambara udukweto dufunze sha. Ahubwo nambara inkweto zifunze ko wa mukobwa waje kudusura hari ko yazigiye. Abakobwa baragaruka ibintu byo kuzamutizanya imyenda nanjye n'ikariso uzanayitiye. Ukina nabyo. Nese ubwo yaba yabuze icyo yambara nkatuma agendera, reka reka. N'ikariso wayimutiza. Rwose nayimutiza pe. Ahubwo ntatendesheje pe. Ushaka kuba yaranaherekeje tujye aho tugiye cyangwa ubyihorere mbwira nimba utajya aho nigire. Ni njye ufitemo inyungu nyinshi cyangwa niwe ufitemo inyungu nyinshi? Mbese harimo izihe nyungu? Nutitwara neza ndakumenyesha ko Harimo izihe nyungu? Abaturanyi nabo bafite abakobwa. Mbese niba bafite Tugera no mu bantu wiha akabanga uyubahe, yubahe nuko azaza ugenda ari njye nawe ni umugabo mu rugo cyangwa aho tugiye. Tugiye. Jesus Christ of Nazareth. Ariko papa waretse kujyana na bisa Ase waretse kuntwara gutya, waretse kuntwara nk'umujura ariko. Mwana urimo murankurikira mujye he usubire kurangugiza umukobwa wawe. Christ of Nazareth. Jesus Christ of Nazareth. Muraho sha. Muraho. Yego. Amakuru yanyu? Amakuru ni meza n'ay'iki gihe. Murakomeye? Turaho turagana, none nimwe mugiye kutwakira. Mwe. Ah, tugiye kwakirwa n'intaragahanganaga. Urabeshya, bano ni babandi bari budukinire comedy. Ah, Ntabwo ari comedy turabakinira, ahubwo ibyababwiye aha ngaha nibyo turababwira. Kagira inkuru, kagira inkuru. Aha ngaha hari umuhungu wacu uba ku isoko, twamubwiye ko ababwira ngo muzane abakobwa banyu, ni ukugira ngo uramutsindira kugira kugira kugurisha abakobwa. Ibyo ntabwo nabikora njyewe. Jamais. Ese papa w'ibyanyu? Ntabwo naje kugurisha umwana wanjye, nakubyaye uri umukobwa umwe, ntabwo Waretse nshobora bakangura. Bakugura. Bangure. Urabeho nigendere uzigurisha, uzigurisha wa Kugurisha. Wagira ngo karya ubwatsi. Bamubwire nyine. Genda kwigurisha ntiwanze kugurisha. Urandebera aka gahanga kawe, uri kunsuzugura njye si wowe gutenete wangegera. Nyine ngagera niba wanze kugurisha. Ndagiye. Mbega ni no kubagurisha. Ntabwo nafata umwana wanjye ngo mugurire, igurisha uzimenye, uzabeho utyo hita uzapfe wihambe kavuna umuheto sike murabeho. Uzi amadeni? Tegare we. Amadeni ndi. Ye. Cya naguje miliyoni 5, mbonye wama miliyoni 6 nahita mutanga atanu hose byagenda kuri kubika. Miliyoni 3 se ni inka? Amashuri nakuriye nawe ubusa ubusa. Reka dutangire gahunda. Jesus. Muze hari akantu utaruzi. Ngewe uyu nguyu ay, bampa 700, bampa 500, bamutwara i Nyamirambo. Ubundi se w'abahungu bo mu Gatsata bakubyogagurira ubuntu ntibanyishyura, wampa 700 ntayo. Akose papa, 700. Ntibabazaniye umuhungu sha uruta abandi. Muze yumwe umukobwa wawe, yumwe umukobwa wawe n'ubundi nkamwibyogagurira byari kugutwara iki? Ariko sinzara naba mfite, naba mpfuye nabi. Yesu wanjye, ni akaga kakasatani. Umva babwire. Hey, Jesus Christ of Nazareth. Game over. Game over. Wagira ngo ni wa wundi batoreye mu Mavubi uzajya ukubita imitwe hoba. Reba kano gapara. Kwagaho nawe, dore ahantu wanzanye. Sha, nubwo inzara nyishe, ntabwo no muhungu namuha umukobwa Ariko wawe. kwareba uno muhungu bafite icyo ubu yanungisha iki ko? Sha, nzakujyana ngufungirane mu nzu, niyo shaka bazanemagure. Akubuwe papa yansize none ngo niringize ingegera buri su nanjye nakigendeye. Ubu si uyamarira iki wowe? Yewe. Nya. Mbega gatwe wahetse, nakubita ahagashye. Urakubita kuri nde ariko sha? Ariko ko ndeba umuhungu wanjye mwamwihaye bi Gukora iki? Kuba niyogoshesheje agaparasa nibyo bivuga ko ndi Gusa n'isura ntabwo ureba ko usa nk'akandi. Naha igikora ni inote wa mukobwa we. Neza neza ni ku kabuno aguye ntiyakeguka. Muranyibazaho sha, umuto wanjye ni Umudage. Good, ndagushimiye wowe ugejeje muri aka kanya ukireba video yacu. Niba wakunze ibyo dukora kandi ukabona ubona dufite icyerekezo, kora like. Kandi niba wifuza kuzajya uhora ureba video zacu zitandukanye, kora subscribe. Niba ushaka kutumenyekanisha ku bandi bantu, ukumva ushaka kudushyigikira kugira ngo n'abatatubonye batumenye, kora share, usharinga abantu benshi cyane, abantu bo mu magurupu, abantu bo kuri WhatsApp, ubasharinge byibuze babashe kutumenya natwe. Ibyishimo ukuyemo nabo babikuremo. Turabakunda cyane. Niba ukunda comedy zacu, uzajya uzirebera ahangaha kuri Smart Comedy Umucyo. Kandi niba udakunda comedy nyarwanda, ukaba wumva wikundira filimi nyarwanda, cyane ko zo zikunze kugaragaramo ibintu bikunze kubaho mu bantu b'iki gihe, ikindi kandi ziranigisha. Niba ukunda filimi nyarwanda, jya kuri channel yitwa Isanamitima Films. Niba ukunda imbyino cyangwa se dance, nta yindi channel wareberaho abana babyina neza, ni kuri 8 Dance. 8 Dance niyo channel yonyine iri gucaho utuvideo dutoya tutarambiranye, video ureba nturambirwe. Ni abana babyina neza kandi bajyana, nta yindi channel uri bubarebereho, ni 8 Dancers. Ikindi kandi izo channel zose ujye uzikurikirana kugira ngo tuzamure. Urakoze cyane, turagushimiye wowe wabanye natwe, wowe urebye iyi video ukayisoza, uri umunyamahirwe kandi turagushimiye. Urakoze cyane, ujye uhora udukurikirana kubw'urukundo rwawe, natwe turagukunda. Goodbye.